Yeah, Babu Tight King, Papito. Yeah. Natangiye uyu mwaka ndabahereza abajyaspora ndabohereza imizigo ku bwinshi ndayicuruza ndase kuri stage ndakururuza mu buzima ndiyiringa nabikoze babipinga nanze ubuyobe madege indaya niyo mpamvu nkunda nyaminga tarapanje meze nka mashini nacuwa muna ni amini unyishinze waturika nka mini Babu Tight nje ndi umwami ninjye wa muntu bababwiye ko nzaza nabahaye ibintu byose ngo numubishaka ninjye wa muntu Bahereze ibyanyu mundekere ibyanjye birye munange ubyanze wose aba mubanjye mbabwira ko nzaza bafata nk'inzanga umbwire icyo ushaka nanjye gikore ariko nkuri imihanda kibunoma amaguru agati gito karabyara inkuru y'amagi y'amahuri ikirura kiyariye buturi mubwize ukuri guce mu gutwi inzira y'ubusamira hari kandi ni ngari bahereze nibyo asabaga imbaraga bari bafite impaka bacishishane bacunde nibatanyurwa ubamere naka igikono nituryama inoti dushaka ibinonko mutanga nibigera imahanga bahereze ninjye wa muntu bababwiye ko nzaza nabahaye ibintu byose ngo numubishaka ninjye wa muntu bababwiye ko nzaza nabahaye ibintu byose ngo numubishaka bahereze pakubageze mereze ubarenze nyenyeri pakubageze mereze ya kabiri bahereze pakubageze mereze ubarenze nyenyeri pakubageze mereze ya kabiri bahereze Bahereze